Na penda kutu saidia, hakuna rafiki kama Yesu. Yesu tu, Yesu anajua, anajua mateso yetu. Na penda kutu saidia, hakuna rafiki kama Yesu. Yesu tu, Yesu tu. Kumushindi mukubuga ngo, taini chuti meze ka Yesu. Ngo chuti mimi tujivuye mo, reka twakire mama adusengere tugende mu kipindi cyo kwakira. Dusenge, dushime, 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 dushime kwa abantu bacu, dushime kwa abaturage. Baturindirije reka tubane natwe, baturindirwa sekari n'umugore mu izina rya Yesu. Tuzibane natwe ubwihome, tujye guterana aha ngaha n'umuryango wambaye. Niyo mpamvu tubasumbereza kugushima, niyo mpamvu tubasumbereza kuguha icyubahiro data kuko uragikwiriye. Dushime kandi uhimbaze data kuko wabyemeye. Yesu bane natwe rero data uturinde. Yesu gashaka ngo tubashime izina ryawe. Gahunda zacu zerurwe nawe data, sekari wo kuzihungabanya. Jina la Kristo. Yes,